No, děkuji Souza. Musí. Bahi kaze, mučiga no čapši, musí těre čeraně, no vůrďo, vapima za diody. Diody ni semiconductors, devices that essentially act as one-way switch for current. It allows current to flow easily in one direction, but severely restrict current from flowing in the opposite direction. So in other words, bivuga ngo diode akazi kayo ifatwa nka switch. Nka switch ifunguye mu ruhande rumwe ku buryo current umuriro uhita mu ruhande rumwe ariko muri opposite direction ikablock. So icyo tuvuga ni iki rero itwegereye twareba hano. Iyi ngiyi niyo gate bivuga ngo niyo bariyeri ni nk'umuryango ubambira no kuba ko kura inyura muri sense imwe hanyuma mu yindi ikablock. So bivuga ngo rero hano dufashe nk'iyi scenario no kuvuga ko positive iri hano, negative iri hano, ni ukuvuga ko umuriro unyura muri sense imwe ariko udashobora kunyura mu yindi. So ni nka one way valve, urumva ni nk'umuryango, urumva ni so irabloka none ikareka umuriro ugahita mu ruhande rumwe, urundi ruhande ikabloka. So ni uko ikora. Bivuga ngo rero hano uyu munsi dufite PC board y'icyitegererezo nazanye. Iyi ngiyi ni PC board ikontora la televiziyo. Icyatumye nyihitamo ni iki, ni uko ifite za komponenti zinyuranye za elektronike, murabona za capacitance za kondensateri, murabona za diode ni uko zimeze, hanyuma za resistance the ICs za caps ntoya, capacitance ntoya nyine, ufite za transistors izi ngizi n'ibindi byinshi, hari za caps n'ibiki byose. Ariko uyu munsi ntabwo nshaka kuvuga byinshi, icyo nshaka kwibana ndashaka kuvuga ku byerekeranye na diode cyane. Diode niyo mpamvu nyine nshaka kugira ngo turebere hamwe uko bazipima kugira ngo umenye ko ari nzima cyangwa se zipfuye. Ubwo rero mbaha ikaze ku kindi kuri iki kiganiro cy'uyu munsi kuri Technicon TV. Tujye kurebera hamwe nyine uburyo bapima. Scenario dufite hano imbere diode, hano murabona nyine igishushanyo cya multimetre kimwe n'iyi ngiyi, urumva ni nk'iyi multimetre, n'iyo bahita multimeter mu Cyongereza, niyo turi bwifashishe mu gupima izi diode, gusobanukirwa uko diode zikora, hanyuma noneho nkabisobanura nkaza no kubishyira mu ngiro. Icya mbere tugomba gukora mbere yo kugira ikintu dupima muri izi za components zose zirimo uyu munsi turahitamo diode, ni ukumekinga shuwa ko PC board icomoye itarimo umuriro, idacometse ku muriro w'amashanyarazi cyangwa ku muriro wa batiri cyangwa ahandi hantu hose hashyiramo hazamo umuriro hatuma igira umuriro. So ni ukuvuga ko tugomba kuyicomora ahantu hose, za connector zose zikavaho, noneho tukayikuraho, niba yari irimo mu mashini ukayivanamo ukayizana, noneho ukayishyira ahantu uri buyipimire. Ukamekinga shuwa ko nta kintu na kimwe, nta muriro ucometseho, ntaki, kubera ko urumva haramutse harimo umuriro ushobora kugira shock cyangwa umuriro ukaba wagufata n'iki byose. Kwibutsa ko za capacitance zibika umuriro za kondensateri. So ni ngombwa ko ugomba kudischarginga aho bikenewe, ukawudischarginga, hari uburyo bakubwira bwo kudischarginga capacitance, ariko nk'izi ntoya nta kibazo zifite. Ariko ndibutsa yuko iyo uko zigenda ziba nini niko zibika umuriro. So ugomba kumekinga shuwa niba urimo gukora unoza kuri za component nini cyane nke za capacitance nini zibika umuriro uhagije ku buryo ushobora kugufata. Ubwo rero icyo mvuga ni ukuzicharginga. Ariko mubona rero hano nafashe PC board y'icyitegererezo, tugiye noneho kurebera hamwe uburyo umuntu apima za diode. Wifashisha iki rero? Ubwo umaze gufata izo za precautions n'ibiki byose, kandi ukibuka ko kubera ko munsi y'iyi board hariho za tracks n'ibiki, ugomba kumekinga shuwa ko urimo gukorera either ku meza y'urubaho cyangwa se ku kindi kintu gifite insulation kugira ngo utaza guteza za short cyangwa za cool circuit n'ibyo byose kuri ntuza, kuko uyirambitse ku cyuma ugapima ishobora no kuguha za wrong indication. So ni ukuvuga ko ugomba kuyishyira ahantu hari insulation nko ku rubaho cyangwa se wenda ku kindi kintu cyose kidatwara umuriro. Ibyo bintu ni ibintu byo kwitonda, kandi ukibuka ko urimo gukora ku uri component electronique na electric, ukagomba kubahiriza amabwiriza ajyanye na safety n'umutekano igihe urimo gupima izi za component, kuko zishobora no kwangirika mu gihe urimo kuzipima. Hari byinshi rero ugomba kwitondera, ntabwo ndibivugaho cyane,
ariko ibyo ngibyo nabyo umuntu agomba kubimenya akabyitondera, ukaba uzi ibyo ugiye gukora. Ntuzatekinge chances cyangwa ngo ukore ibintu utazi, upime ibyo ubonye n'icyo byose, kuko aho kugira ngo ushake igipfuye cyangwa se wenda niba na passport yari nzima, ushobora no gusanga mu kubipima, kubera ko ubipimye utabizi ushobora no gusanga ubyangije kurushaho. Ubwo rero icyo ngiye mubimenye. Dukomeje rero, multimeter, iki gishushanyo cya multimeter yacu gifite icyo bita hari diode mode, ari iyi ngiyi hano, murabona ikimenyetso cya diode, ndanayibereka kuri iriya yindi yo hirya. Nje hano urabona ifite izi range zose ziri hano, dore igipimo cya diode kiri hangaha, ni iki byose. So ni ukuvuga ko iyi ngiyi ishobora kudufasha kuza gupima izi diode dufite. Icyo nakwibutsa rero ni uko hari metode ebyiri zo gupima diode. Hari icyo bita diode test mode, ubwo urimo gukoresha nyine multimeter ifite iyo ntuza iyo function, hakaba nanuza yo gukoresha niyo icyo bita resistance, igihe cyose urimo gukoresha multimeter idafite iyi function ya diode. So icyo gihe ugomba gukora resistance ukareba, kuko diode ushobora kuyipima muri ubwo buryo. Ariko uburyo bwizewe kandi bwiza bukwereka ko diode ifite ikibazo ni ubu ngubu, bwo gukoresha diode mode kuri multimeter. Ubwo rero icyo ngiye kuvuga ni iki? Dukomeze noneho hano. Diode yanjye ifite icyo bita anode na cathode, ifite icyo bita anode na cathode, murabireba. Ni ukuvuga ko ya gate nita gate iri ku ruhande rwa cathode, hanyuma anode ni iyingiyi iri hano. Rero icyo ngiye gukora ni iki? Rero mfite scenario ebyiri, noneho nizo ndi bukoreho ndevelopa, nsobanura ukuntu bimeze. Noneho iyingiyi murabona ko ari iyi nsinga ya lead, ya positive iva kuri multimeter, niyo twabaye nkaho dupresenta ahangaha kugira ngo bize gusobanuka. Hanyuma iyi ngiyi ni iy'umukara, ariyo ya multimeter negative, hanyuma ikaba positive ya multimeter. Iyi ngiyi ni positive ya multimeter, iyi ngiyi ni negative ya multimeter. So mfite diode yanjye hano, mfite anode ku ruhande rw'iburyo, mfite cathode ku ruhande rw'ibumoso muri iyi position. None icyo nkora ni iki? Niba nshyize lead ya positive kuri anode, nkashyira negative kuri cathode, ubundi nakagombye kubona reading niba diode ari nzima. Niba diode ari nzima, ngomba kubona hagati ya 0 n'ibice bitanu kugeza kuri 0 n'ibice umunani. Tubwirwa ko ibyo ari byo bipimo bya diode nziza. Iyo iri hagati ya 0 n'ibice bitanu kugeza kuri 0 n'ibice umunani. Muri configuration, positive iri kuri anode, negative iri kuri cathode. So ni ukuvuga ko iyi ni voltage ndimo gusoma hano, 0 n'ibice birindwi, nkaba ndi muri ya range. So birambwira ko diode yanjye ari nzima. Noneho icyo nkora ni iki rero? Ndongera noneho mfate negatifu yari iri kuri cathode, noneho nyimure muri iyi configuration, murabona ko no diode yanjye irimo kureba hirya, iri ibumoso, noneho ni anode, ubwo diode nayo ifashe ndayihindura. So nafashe, ntabwo nigeze mpindura za lead zanjye, igihe cyo nahinduye ni diode, nyihindura direction, nyerekeza hariya. Ni ukuvuga gate iri hano, cathode iri hano, anode iri hano ibumoso, noneho cathode iri iburyo. Icyo nakoze ni iki rero? The same configuration, noneho niba nshyizeho umuriro, ni ukuvuga ko hano nta kintu ndimo gusoma hano, ni infini. Hano ni ukuvuga ko overload mu Cyongereza, ni ukuvuga ko diode yafunze, ntabwo irimo kureka ngo kura ihite, binyereka ko nta reading n'imwe mfite uretse ingi, binyereka ko ifunze. Urumva yafunze rwose, yafunze, ni nkaho mu Cyongereza bavuga ko ari open. So ntabwo irimo gukondaktinga. So bimbwira ko rero diode yanjye iyo mpimye hano ku ruhande rumwe nkabona reading, ku rundi ruhande simbona reading, then binyereka ko diode yanjye ari nzima. Hano rero senario mfite ni iyihe? Mfashe iyi senario ya mbere, nkamanuka hano kugira ngo nshake ko menye ko diode yanjye ifite ikibazo. Ndongera mfate exact nk'uko nashyize za lead zanjye hariya, nzigarure hano. None ariko murabona ko ari overload, so ni ukuvuga ko iri open, ntabwo irimo gutuma kura ihita. Icyo ni ikibazo. Ubundi muri iyi configuration, kuko nabanje gusoma iyi ngiyi yari hano yahitishije, iyi ngiyi ntiyahitishije, binyereka ko iyi diode ifite ikibazo, kuko aida ifitemo dry join cyangwa se wenda yarangiritse burundu, ku buryo ntabwo irimo gutwara umuriro.
ninjya kuri scenario ya kabiri ni ukuvuga ko ndongera nkore neza urumva ndongera mfate hano noneho ndebe nibirimo gushotinga nibirimo gushotinga donc noneho urareba hano positif yanjye negatif ariko noneho iyi na northern cathode ni nkuko nyine bimeze hano aho kugira ngo mbone iyi reading nabonaga urabona ko ni 00 irimo irampa short socket ni ukuvuga ko rero iri shorted yarangiritse yarahiye so nibyo nababwira rero asigaye reka nze njye kuri ntuza pratique hanyuma noneho rero ngarutse hano kuri multimeter multimeter iri hano ngiye guhitamo range ndi bukoreremo ni hano iyi diode mode niyo ngiye kujyamo hanyuma nimara kuyisetinga ndapima kugira ngo mbere kuko bapima hano no ibipimo nyirizina kugira ngo tubashe gusobanukirwa neza nyine ibyo turebeye hamwe aha ngaha hirya ngiye gufata range ariyo aha ngaha niyo ngiye kujya muri diode ndagenda hindura ngeze muri diode murahareba neza matimita yanjye isetinze kuri diode mode noneho icyo ngiye gukora ni iki ngiye kwisubiza kuri pedestal hanyuma noneho icyo ngiye gukora ni iki ngiye gukora za measurement kuri scenario ya mbere anode ni hari anode iri iburyo so anode ndashyiraho iyi terminal y'umutuku hanyuma cathode nyine black niyo igomba kujya reading yanjye mfite ni iyihe hariya ni 0.5 ni 0 n'ibice bitanu murabona ko positif yanjye iri kuri anode hanyuma cathode ikaba negatif noneho nimpindura ni ukuvuga ko kuri anode ndashyiraho negatif ariyo senario ya kabiri hariya hirya hanyuma positif ijye kuri cathode mufite iki dufite overload cyangwa infini so bivuga ko rero nk'uko iriya test iriya senario ya mbere ibitwereka reverse test urumva niyo iyingiyi ndimo gukora niyo overload cyangwa infini ninsubira kuri forward test icyo nkora ni iki ndakozaho hariya irama gatanu ariyo senario ya mbere hariya dufite iriya ya 0.7 ya hano irimo irama kuva hagati ya 0 n'ibice bitanu kugeza kuri 0 n'ibice umunani ni ukuvuga ko diode yanjye irimo gukora neza ubwo zose ndazipima n'iriya kabiri ndayipima nishaka njye no ku yindi hanyuma ninashaka ndivesinge murabona ko ari overload kubera ko negatif yanjye iri kuri cathode kuri anode hanyuma positif uri kuri cathode nimpindura ni gutya aha ngaha niho mbona reading 0 n'ibice bitanu iyi ngiyi ni normal so bivuga ko diode zanjye zirimo zirakora neza ngibyo rero byo nashaka kugira ngo dusangirire hamwe ikindi nakomeza mbabwira ni uku nyine bapima za diode nta kundi ni ibintu byoroshye cyane nta kintu gikomeye gihari rimwe ushobora kuba diode ifunze kuri PC board cyangwa iri ahantu cyangwa se iri yonyine n'ubundi procedure ni imwe uko wapima iri kumwe n'izindi component niko wapima wanayipima yonyine ikindi nakomeza mbabwira ni uko bitewe n'ubwoko bwa diode nka diode zikozwe muri germanium zikunze kuba ziri munsi ya ziriya voltage navuze kare za 0 n'ibice bitanu ahubwo zigatangira muri 0 n'ibice bibiri kugeza kuri 0 n'ibice bitatu so iyo voltage yo bitewe na ntuza n'icyo diode ikozemo ishobora kuguha izo za germanium zikozwe muri germanium zitangirira kuri 0 n'ibice bibiri hagati ya 0 n'ibice bibiri na 0 n'ibice bitatu bitewe n'icyo zikozemo ariko ubundi normally ni 0 n'ibice bine 0 n'ibice bitanu 0 n'ibice bitandatu 0 n'ibice birindwi kugeza maximum ni 0 n'ibice umunani so iyo ufite iyo reading imeze gutyo diode yawe yaba ari nzima nta kibazo cyaba gihari ibindi rero navuga ni iki ndumva ari ibyo nabasangiza niba rero nta kindi cy'ikibazo mufite mwadusigira komenti ubundi mukaduha like niba hari n'ikindi mwumva nyuma yaho mumaze kureba ino videwo mwifuza gusobanukirwa
mwadushyira muri comment kugira ngo tubashe kubafasha. Nuko rero ndabashimiye kuba mwakurikiye kino kiganiro cya Technicon TV. Murakoze cyane, ndabashimiye.